muraho njanga kugira ngo shime mu buryo twabanye mu myaka 10 ishize kora muri RBA kurako nayujuje mu kwezi kwa kane mu mwaka wa 2024 nagiye muri RBA mu mwaka wa 2014 mu kwezi kwa kane kwitariki ya mbere rero uyu munsi namaze gufata icyemezo gikomeye cyo gusezera muri RBA kugira ngo twongere kubana mu bindi bice bitandukanye cyane cyane mukunda kumbona kuri YouTube hari byinshi cyane ngiye kuguha reka rero gushimira iby'umweko kuba warabanye nanjye kuri televiziyo Rwanda nko muri Zumbi ni kuri Magic FM kuri Radio Rwanda no kwimara igumugisha ko wanyeretse urukundo rudasanzwe muri runo rugendo rundi ngiye gutangira rero ndagusaba ngo ukomeze kugenda ubana nanjye kubera ko ntabwo ngiye kuva mu itangazamakuru nanashimira iby'umweko RBA abakozi baho n'ubuyobozi bwaho nambariye neza Imana ibaho umugisha rero wowe tubana umunsi ku munsi wakunze ibiganiro byanjye ugakunda ibyo nkora komeza ubane nanjye thank you so much.